Jewe ntabwo navuga ko hari akantu katuma birushaho kungora cyane wenda bigende ko ntabona wenda uretse wenda kuba yari indirimbo ndi gukora wenda ntazabasha nanjye bwanjye kuyireba ariko nibura ngiye nyikora ndi kuvuga nti nubwo ngiye ntazayireba kandi sinangombwa cyane yuko ngiye nyireba burya ikiri très essentiel nuko mba nyikoze kandi abantu bo kazayireba si wowe wenyine nanjye nuko twabaye ibigwari adukiza ikimwaro aduha umwambaro duhesha amahoro ndetse afata ingamba ziturinda guhomba. Numva kuba ntabona bitaba influence yo kuba nakwanduzwa indwara ya iyi virusi yadutse iyi corona, ntabwo numva kuba ntabona byaba birimo influence ishingiye ku nyine kuri icyo kintu. Numva ari ibintu bya rusange. Umuntu aravuka akamenya utwe twose sikamucunga umuhemukira rwose, ibihe bigahita iminsi ikamuhima, kuvuga akajya mu kaga agashoberwa, ibyiringiro by'ubuzima bigahenebera, akabura yajya akayoberwa iyava. Wowe mutabazi impuhwe zawe zikamwuzura bakaririmba uzira ikinego umubiri wariboyewe, nta ntuzabonwa mu misozi uretse ko gusa ngako munini, nta ntuzabonwa mu misozi uretse ko gusanga ko munini. ZOOM TV24. Yes, twongeye kubashimira mwese mukurikira ibiganiro bya ZOOM TV, tubifuriza amahoro y'Imana aho muherereye hose mu nguni zose z'isi, ndetse dukomeza kubibutsa kudushyigikira mukanda subscribe, mukora likes ndetse na share kugira ngo ibintu dukora bikomeze bigende neza. Hano imbere ya kamera murabibona turi kumwe n'umutumirwa n'umuvandimwe twakoranye ibiganiro, twakoze byinshi birimo no gutaha ubukwe bwe. Ni umusitari, reka mbivuge gutyo ariko ntaravuga byinshi, reka muhe ikaze. Muraho neza? Ahora komeye. Amakuru ni amahoro. Hanyuma rero tutarenjira mu kiganiro, reka dutangire wibwira abakurikiye televiziyo yacu. Nitwa Epimake Ndayisaba, umuhanzi nyarwanda uririmba indirimbo zo guhimbaza Imana. Nibyo bintu numva abantu banzeho cyane, nubwo hari ibindi nyanandika bindi bigiye bitandukanye, ariko icyo abantu bazi ni icyo ngicyo. Uretse n'indirimbo zo guhimbaza Imana ariko hari n'utundi turirimbo ushobora kuba wiyumvamo kubitaho, kuko mu mwanya ndi kumva uri gukirigita. Nuko umuhamagaro wanjye numva uri muri cyane mu ndirimbo nyine zo guhimbaza Imana, ariko burya njya nandika n'izindi nkaba nazi abandi bakiririmbira, cyangwa se nizo nandikaga kera z'urukundo nanjye mba nzifite, uretse ko ziba ziri aho nyine ari nk'izo najya nirimbira iwanjye mu rugo, ariko zirahari n'ibindi nandika n'amakinamico buriya ni byinshi. Aho twibwire mu buryo bwa gihanzi. Si wowe wenyine nanjye nuko twabaye ibigwari adukiza ikimwaro aduha umwambaro duhesha amahoro ndetse afata ingamba ziturinda guhomba. Si wowe wenyine nanjye nuko twabaye ibigwari adukiza ikimwaro aduha umwambaro duhesha amahoro ndetse afata ingamba ziturinda guhomba. Ndavuga uwo Yesu. Wow, uravuga uwo Yesu. Ubwo nari mfite amatsiko yo kukubaza warinde, naringize ngo ni n'undi muntu wundi w'icyitegererezo kuri we. Hanyuma Epima, amakuru y'iminsi rero. Amakuru ni meza, turashima Imana, ni amahoro. Ni amahoro, murashima Imana. Duherukanye kera uri mu kwabuki, nyuma yo gushyingirwa, aretse ko n'igihe kitaraba kirekire, mu rugo bimeze biti? Byabuki byo byararagiye, gahunda zabaye izisanzwe, abantu basubiye mu mirimo,
abantu baratembera bagasura ndetse twanasurwa nk'ibisanzwe ubuzima bwasubiye anetana normal nk'ibisanzwe. Wasubiye mu kazi rero? Nasubiye mu kazi. Uri gukora hagana he niba atari ibanga? Ni Kigali mbere burya nakoreraga mu ntara ariko ndi gukorera i Kigali. Warabonye promotion? Imana iri kubigenza neza. Imana igenda iteza umuntu intambwe gake gake. Hanyuma se muri iyi minsi urumva ibintu bimeze bite hanze aha? Hari icyorezo cya coronavirus, buriya corona imeze nabi ubu hano hanze. Ibintu nabonye byahindutse mu modoka, abantu basiga bagenda ngo batanavugana cyane ari kuvuga make, kandi nababandi bagenda bahagaze ntabwo bakibemera, hasigaye kugenda bicaye gusa. Jya ku cyapa wagira malchance imodoka itarimo imyanya yo kwicara, imodoka ikagusiga bigasaba ko yiyambaza moto cyangwa komeza ugategereza. Ibyo byahindutse, abantu bafite ubwoba hano hanze, ariko nanone burya ntibakagiye n'ubwoba cyane, kandi n'Imana burya nayo tuba tuyifite nanone, kandi n'ubuyobozi bw'igihugu ntibabwicaye, babakora batekereza icyakorwa. Gusa abantu ibyo bakora byose nanone babikore birinda, kuko twahawe ubwenge ngo tubukoreshe. Niyo mpamvu tugomba no kwirinda mu byo dukora byose kugira ngo dukomeze ubuzima kandi turi bazima. Yego. Epimake, nk'umuntu ubana n'ubumuga bwo kutabona, iki cyorezo ntibiri kukubangamira cyane cyangwa ntago waba ufite ubwoba kimwe na buri munyarwanda wese cyangwa ku isi yose abantu bafite ubwoba, ariko noneho nkawe nyirizina ushaka guhura utabimenye ko muri buhure agutunguye akaba yakwanduza muri ubwo buryo kuko utari ubyiteguye, ubwo nta mpungenge ufite muri ubwo buryo? Oya, ntabwo mbitekereza gutyo. Uko numva umuntu yanyanduza ni nk'uko numva yakwanduza n'undi wari we wese. Ntabwo ntekereza ko yewe harimo akarusho ko kuba hari ukuntu yanyanduza, uko yamfrekanta ni nk'uko numva yafrekanta n'undi. Duhuriye mu nzira par accident byaba, ariko n'undi wese bahurira mu nzira par accident, kandi uko yanyanduza numva nako yakwanduza n'undi. Numva kuba ntabona bitaba influence yo kuba nakwanduzwa indwara iyi virusi yadutse, iyi corona. Ntabwo numva kuba ntabona byaba birimo influence ishingiye nyine kuri icyo kintu. Numva ari ibintu bya rusange, uko ngomba kwirinda niko n'undi wese agomba kwirinda. Ari ukwitwararika kwanduzwa, ariko no kwitwararika kwanduza n'abandi. Ibyo nyine numva ari ibintu bya rusange rero. Harimo uburyo bwo kwirinda rero, ubwo kwirinda mu buhe buryo? Ni isuku nk'uko nyine bari kudushishikariza cyane, gukaraba ndetse n'amazi meza n'isabune, ariko ibyo birasanzwe n'ubundi. Umuntu wese wiyitaho z'ubuzima bwe n'iki, burya cyane cyane ko tugenda dusuhuzanya nk'ibisanzwe mu buzima busanzwe. Wajya kwicara ku ntebe ukayikoraho, aya mafaranga tugenda duhererekanya mw'abantu mwe ni byinshi, ariko kwirinda nyine bwo urumva gerageza niba n'isuku wayikora, kandi nta muntu udasanzwe akaraba, nubwo wenda isuku y'abantu nayitangana, ariko nukongera uburyo bw'isuku umuntu akabwongera. Ariko kandi nanone ukirinda nanone muri iyo fréquentation ya cyane n'abantu benshi n'iki, nuko gerageza kuyigabanya nubwo hari ibyo umuntu atahunga nuko. Yego, Epimake, dutangira ikiganiro wagize uti uri umuhanzi, kandi koko uri umuhanzi, uririmba indirimbo zo guhimbaza Imana, nubwo unyuzamo ugakubita gitari yawe, dore kuri n'umuhanga mu kuyikubita, ukacuranga n'izindi n'izabandi. Ufite impano yo gucuranga na gitari, nabonye ari impano, ntabwo ari kubyiga gusa. Twagize ibiganiro bitandukanye, uyu munsi turawuharira umuziki wawe. Hanyuma umuziki wawe rero uhagaze ute kugeza umunsi wa none? Umuziki kuntu uhagaze mu minsi yashize wasaga nkaho utari kuraninga neza nk'uko ngewe numvaga nari narabipanze, kubera nyine hagenda hazamo imbogamizi nyinshi. Buryo umuziki rega n'amafaranga, niko nyankunda kubwira abantu, iyo ufite amafaranga buryo umuziki urakoreka, kuko iyo amafaranga atabonetse kuwukora wawukora, ariko uguma iwawe mu rugo cyangwa ukaguma no mu mutima wawe, kuko umuziki buryo urawukora ngo iyo uwukora kugira ngo niba n'abandi banamenye ko ufite, keretse ubaye wariyemeje kuwukora kugira ngo uwukorere famille yawe gusa. Ibyo nabyo sinzi niba ari ikintu kinini none byagira ko, ariko nk'umuntu w'umunyamuziki kandi wumva bifitemo n'umuhamagaro,
burya gukora agira ngo ubwo butumwa bumurimo abusakaze no ku bantu benshi. ubundi muri rusange umuziki wawinjiyemo ryari, wawutangiye ryari, ubu umaze kugira ibihangano bingana iki kugeza umunsi wa none? Umuziki burya rero umuziki wanjye ngewe ni impano yanjye mfite, ni impano kuko na mbere yuko ndwara amaso kera nari umunyamuziki. Mbese no kuvuga ukiri umwana? N'umwana muto rwose nyireba mfite 3 ans 4 ans comme ça. Nari umunyamuziki nararimbaga mu rugo, cyagiye ku kagoroba batetse twabaga dutaramye turirimba. Ngewe urumva j'étais trop petit, nari muto cyane mu bandi bantu twari kumwe mu rugo, ariko wasangaga ninjye wabashyuhije mbaririmbira. Turimbo nabaga numvise muri radio nkagenda ntusubiramo mu rugo nyine ugasanga umwuka ushyushye, urumva. Noneho rero kuva icyo gihe burya nagendaga ndi mu turirimbo ku buryo ndabyibuka ndi muri iyo myaka nkubwiye, hari ukuntu nabaga ndi no ku nzira bya bimwe by'abana nkari ndi kuririmba mu nzira, abagenzi bagahagarara benshi cyane numva uburyo ndirimba. Ariko natangiye no guhanga, numva kwari ukuririmba nk'umuntu bikunda bimurimo, ariko ntarahanga. Guhanga rero nabitangiye ngeze muri tronc commun, mu wa gatatu nibwo natangiye kwandika indirimbo. Nkafata umwe nkavuga nti ngiye kwandika indirimbo komsa, nkafata ipapuro imashine nkandika, noneho indirimbo nkaziklasa. Nabaga mfite igitabo kirimo indirimbo, harimo nizo mba naribagiwe ariko kubyo nayibukanye ndebye mu gitabo. Indirimbo zo maze kugera ni nyinshi cyane, urumva ntabwo nzi n'umubare, ariko muri ibyo bihe byo urumva vision burya y'umuntu rero igenda iza gake gake. No muri secondaire nabaga nzirimba, ariko natekereza ko ari igihe kizagera akafata umwanya nkava ngo ngiye kuri recording indirimbo muri studio imenyekane, abantu bayumve bayimenye. Narazitangiraga ntabona amakorari nkazibihera bakaririmba. Hagira umuntu se wansaba indirimbo bari bafite ubushobozi bananduta, nkamwihera indirimbo yaba yayikunze nkayimwihera uzayijyanire gutyo. Indirimbo maze kwandika mu mutwe wanjye zirenga 150 ni nyinshi cyane, ariko izo mfite zo nanditse nazo zirahari nko mu gitabo. Uretse ko byageze aho kwandika mu gitabo sinjye nandika no mu gitabo nkazigumana mu mutwe, cyangwa se nkazandika no mu mashini gutyo bikabaho. Uretse ko kubera ubushobozi ntabwo umuntu bimukundira kugira ngo izo zose azisohore zijye hanze ku mugaragaro bazimenye. Indirimbo ya mbere yanjye yasohotse mu bihumbi 2000 je pense na 11 ngo nigaga mu wa kabiri muri kaminuza. Yego. Hanyuma indirimbo yawe yasohotse muri 2011, wigaga muri kaminuza icyo gihe. Ikigera hanze rero yakiriwe gute, cyangwa rubanda bayivuzeho iki? Uko bayakiriye hanze byo byari byiza. Ubu urumva nigaga muri kaminuza yari kitwa kaminuza nkuru y'u Rwanda, irimo abanyeshuri benshi cyane 12,000 niko bajyaga batubwira imibare yari ihari, urumva bari benshi cyane. Nkafata umwanya nkaririmba, ariko no mu auditorium nararimbaga mu bihe bitandukanye, ariko babikunze. Ni naho urumva natangiye kumenyekana. Abo hanze noneho ya kaminuza nabo bakatangira kuntumira mu bitaramo, nkagenda mu maeglise mu baturage hirya no hino, nkagenda bakamamagara bakati twumvise igihangano cyawe, ese ubundi ibindi bihangano byabyo twayibona gute? Urumva nuko byagiye biza, abantu barabyishimira, kwa kundi nyine umera nk'uwakije umuriro. Reka nkubwire ikintu ukoze ukunze, burya nubwo waba ufite umutwaro umeze gute ntabwo ujya ukiburira umwanya, ntabwo bishoboka. Akazi gagushaka kubana kenshi nibyo, wenda akagira ibyagongana kubera ko akazi kabaye kenshi, ariko kuvuga ngo wabura uko ukora kandi ibi ngibyo noneho ntabwo ari ibintu bisaba ibintu byinshi. Iri sufiyo kuba ufite iyo nganzo, ushobora kuba uryamye igitekerezo kikakuzamo, inspiration ikaza, ukaba waterura ukaririmba indirimbo ukayihimbira ngo no mu buriri ukayihimba. Ariko no kuvuga ngo jewe nta mbogamizi bigeze biteza kuri jewe bijyanye no kwiga no guhanga, ntabwo bigeze bibangamirana. Indirimbo nasohoye bwa mbere
icyo gihe muri studio iyo nasohoye bwa mbere nayisohoye bwa mbere ariko hari izindi nanditse mbere yazo nyinshi ariko iyo nasohoye bwa mbere yitwaga inshuti niyo yasohotse icyo gihe bwa mbere nayo ni Imana hanyuma wadukubitiraho agace gato cyane tire koko nabwo abahanga bwatere niba ukina byibuka neza gukora mu Rwanda ku buryo indirimbo yo muri 2011 wayibutsa abantu bakavuga ati ni yindi koko kabisa cyahagaze nikomeze niwe ntegereje nabonye inshuti nziza inkunda by'ukuri itandukanye n'izindi za hano mu isi gukundana nawe ntakiguzi bisaba yemwe nta nubwo bisaba kwandika ibaruwa uwo nguwo ni Yesu nyawumva bavuga mfite umutima mwiza abereye gukundwa sinari uwa mbere sinanjye wa nyuma akunda abantu bose awasubiza inyuma we ntareba ubutunzi ntakunda amafaranga niyita ku mashuri ntakunda imitoma zoza makiyaje ntaziha agaciro wanyurwa gusa nuko mwese mubyumva kimwe uwo nguwo ni Yesu yawumva bavuga mfite umutima mwiza abereye gukundwa sinari uwa mbere sinanjye wa nyuma akunda abantu bose nawasubiza inyuma. Wow, uyu munsi turajya mu mavuta tu. Hanyuma Epimake, kubera iki wahisemo kuririmba indirimbo z'Imana aho kuririmba indirimbo za sekira cyangwa zisanzwe, cyane ko arizo bivugwa ko zinjiza agatubutse, niba koko nawe ari kubyemera? Bon, birashoboka kandi uko nanjye numva nagihamije nk'icyo abaririmba izi ndirimbo zindi zitari zo guhimbaza Imana mbona bo binjiza amafaranga cyane. Icyo cyo nanjye niko nkibona, wenda abandi bashobora kuba hagira babibona bitandukanye nuko ngo, ariko nanjye nuko mbibona. Ariko burya wese akora icyo yumva kimuryoheye kandi kimufitiye akamaro bijyandanye nuko yiyumva cyangwa naho yumva ubwenge bwe bumwerekeza. Nakubwiye mbere yuko atari bene izi ndirimbo nagiye nandika gusa, nakubwiye ko n'izindi nagiye nandika rwose z'urukundo, z'urukundo ndazifite, ariko njye nahisemo kwerekeza muzihimbaza Imana. Nshobora kuba navuga nti ngiye gukora akaririmbo wenda nkatura umugore wanjye arakurukundo tujye tukiyumvira mu rugo, ariko urumva nako kwiyumvira gusa ngo abantu banezerwe, munanezeza umutima gusa, sibyo ibintu nk'ibyo. Hako ntabwo ari kuvuga ngo ni ibintu najyamo mvuye ngo ngiye kuririmba indirimbo ngo y'urukundo ngo ngende ngo nyipibriye mu buryo bushoboka ngo njye ahantu runaka ngo ngiye kwiririmba, ariko ndazifite zirahari. Ariko nge nayoboye icyerekezo cyanjye mu ndirimbo zo guhimbaza Imana kuko numvaga ariho nisanga cyane, niyumva kandi numva aribyo binejeje umutima wanjye, kandi numva ari naho natanga ubutumwa cyane bukagera kuri benshi. Yego, uti ni cyo gikoresho wabonye cyo gutambutsamo ubutumwa bwawe bukagera kuri benshi kandi ubutumwa buhindura. Hari abahanzi benshi batandukanye bamaze kuba ba star baririmba indirimbo zo guhimbaza Imana. Ni nkande muhanzi ufatiraho urugero cyangwa bawumva wifuza kuba wakorana nawe indirimbo ukavuga ati nanjye koko ndabikeneye ndabyifuza mpuye nawe nabimusaba? Ikibazo yamaje hari ukuntu gisa n'ikinkomereye. Abahanzi barahari cyane ndetse barimba nkumva ndanezerewe, ni benshi aba bose wumva nyine bafite indirimbo zagiye zisohoka ndabakunda.
ariko ngewe ibyo nkora nyine ntabwo mbikora nshingiye kuri umwe muri bo cyangwa se kanaka, ni ibintu bimbamo kandi numva nshaka kuba nakora bikagera kure cyane hashoboka, byanashoboka bikaba byarenga n'ibyabo ngabo. Epimac rero uti abahanzi baba bafite utuntu twinshi dutandukanye umuntu yagenderaho yashingira avuga ati uriya afite icyarushuriya, uti biragoranye kuvuga ngo uyu niwe nemera, ariko by'umwihariko tuvugishije ukuri hari umuntu yumva akumva mukoze ku mutima, akumva ibyo ari gukora biramwubatse, wenda kumva hari utuntu afite tw'umwihariko tunenze tw'abandi, ubu niwe nashaka kukubaza. Ntabwo namubona, sinkubeshye ntabwo namubona, kuko buri wese nagoye ko bafite akantu k'umwihariko, kumva akarushije uriya, kumva uriya nazanye afite ake n'undi afite ake. Ura nanjye urakubwira ko Epimac indirimbo ze yumva zimunezeza kuko yumva ko hari umwihariko we yamubonaho. Bwo rero byangora kukubwira ngo ni kanaka cyangwa ubona bose nta kigenda. Oya naba nkubeshye, bararimba rwose nkaryoherwa ko n'indirimbo zabo mba zifite nyinshi mu mashini, mfata umwanya nkazumva iz'abandi, urumva ko nzumva kuko nanjye zinshimisha kameme. Indirimbo ukunda kumva cyane ni yande? Indirimbo ukunda kumva cyane ni za benshi, ni nyinshi. Ni nyinshi hanyuma ntabwo nakuvuga ngo ni izuyu. None se Epimac hano bavuze bati Epimac ninde muhanzi ushaka kuba wakorana nawe indirimbo ya mbere korabo wayikorana nande? Ntekereza ko icyo cyo wagisubiza. Korabo ya mbere bumva wayikorana nande bibaye ngombwa ko ushaka gukorana n'undi muhanzi? Tubwire n'impamvu umuntu ushaka kutubwira ati n'uyu. Kubanza byangorara. Asa ndamubona. Ese ko se ntiwamubuje. Nakubeshye umuhanzi nkunda. Nta nubwo aba mu Rwanda. Ariko umuntu witwa Richard Ngendahayo. Uramuzi? Yego. Richard Ngendahayo. Yego. Afite uburyo acuranga gitari bikanjyohera, urumva? Indirimbo ze zirangwa n'akagitari karyoshye. Byari kubwira ngo umuntu afite akantu keza aba afite. Indirimbo za Richard ziba zifite amagambo rwose wumva yafashe igihe kinini cyane yo kubanza akayatekereza akayungurura neza. Ntakubeshye Richard urumva kandi amaze igihe kinini aba muri Amerika, nta nubwo ari mu Rwanda. Ni nk'ihe ndirimbo ndazikunda cyane. Ni nk'ihe ndirimbo ye wumva no ukumva nyine igukoze ku mutima kurusha izindi zose? Wenda zose urazikunda ariko wenda uyibona ko ari zose wa mugani wawe ni zose, ariko wenda hari umwihariko wenda irimo ya gitari ku buryo buhanitse ku buryo nawe uvuga ati hano harimo kasono nkunze cyane. Shokora nyinshira uzwo nanjye bajya bambaza ikibazo ngo mu ndirimbo zawe ngo niyo ukunda kurusha izindi nkayibura. Niyo mpamvu mu ndirimbo za Richard ko ngo ntoremo indirimbo imwe ngo nakumva indyohera kurusha izindi, byangora kuyibona kuko zose ndazikunda. Hanyuma ku badukurikiye wenda hari n'abatazi ubwo buryohe bwa gitari iri muri zira ndirimbo za Richard, hitamo imwe noneho wenda nushaka utomboze udukubitireho gato cyane kuri gitari unaririmbaho niba bishoboka. Hari iyo yasohoye mu minsi yashize, ntabwo nzi izina ryayo. Iyo nibutse byiza wankoreye sinabimara sinabirondora, mbese ninde wakutabwaho n'umwami Mana yanjye, impamvu ndayizi wandemye ubikuye ku mutima, nanjye nkubwire zakugwa inyuma zakunambaho Yesu, biziri herezo. Wow, ntayumvise. Iyo ndirimbo iraryoshye cyane. Izasohotse zimaze kuba izasohotse zimaze kuba 20 niba ari n'eshanu ahari, ntabwo ndibuka umubare neza kuko ubu ndi gukora album ya gatatu ariko imwe zirarenga ahubwo ni 32 zimaze gusohoka.
kuko ndi gukora album ya gatatu kandi irabura indirimbo ebyiri ngo yuzure urumva ize ebyiri rero zo ziri muri studio ntizirasohoka nizo mungu turimo turatunganya ubwo nazo nizirangira nzasohora imwe ashira iminsi nsohore n'indi gutyo nahizo ifite video zo ibyo nakomeje kukubwira burya tugitangira video buryo zirahenda cyane yuri umuntu umwe udafite uburyo bwa management iri furu kuba ukora wenyine biragorana cyane muri umuziki wacu burya birabihenze cyane no kubona income kandi biba bigoye niyo muziki wacu nawo utinjiza amafaranga yabasha gutuma ubaho unakomeza ushyiramo imbaraga mu muziki cyane kurushaho ngo gufashe gutera n'intambwe ayo nibura nayo wa spendinze ujya ku produce indirimbo yunguka ndi atuma ukomeza kwa avansa biragoye cyane rero ya album nkubwira ya mbere niyo nakoreye ama video ni hambere aha hashizeho rwose n'igihe ariko aho nongeye kuvuga ntireka nshyiremo imbaraga ubu ngubu hari indirimbo n'ubu uyu munsi niho mvuye nahoze muri shooting y'iyo ndirimbo nayo izasohoka ibyari byose ni nko mu kwezi gutaha niko ntekereza ubwo ifite audio yayo yari yaranasohotse ariko video nayo nimara gutungana nayo tuzayishyira hanze kandi ubwo naje nyine no gukomeza nane stop mu mbaraga zanjye ariko uko nshoboye buryo umuntu asimbuka ahashoboye izifite ama video ubwo ni 10 niyo 11 mvuye gukora yego hanyuma epima twaganiriye byinshi reka twongere dukozeho ku murya wa gitari imwe mu ndirimbo zawe hari icyo wari umaze kuvuga mu kanya ngo wambaza ngo indirimbo nkunda ntago nabasha kwibona ariko wakubwira ati ndirimbira indirimbo yahita ikuza mu mutwe bwa mbere niyo ujya kuturirimbira mu ndirimbo zanjye ariko hajya guhitamo n'indirimbo ako kanya bidahita byoroha ariko indirimbo hari indirimbo nyangera yitwa Rugaba sibyo Rugaba iri kuri album ya kabiri urumva nta video yayo baho ni audio gusa ariko yitwa Rugaba sibyo iravuga ngo mpere hehe mvuge siki ukuboko kwawe mana kurarenze ukiza uwihebye subiza uwashavuye ishwe n'agahinda yuzuye umubabaro wowe mutabazi impuhwe zawe zikamwuzura maze akaririmba umuntu aravuka akamenya utwe twose zikamucunga umuhemukira rwose ibihe bigahita iminsi ikamuhima kuvuga akajya mu kaga agashoberwa ibyiringiro by'ubuzima bigahenebera akabura iyajya akayoberwa iyava wowe mutabazi impuhwe zawe zikamwuzura bakaririmba muri wowe harimo byose harimo kunyurwa impuhwe n'urukundo mana ziza ntawagusanze ngo agire icyo ahomba n'abagukurikiye ngo asitare ahubwo kuko uri rugira byose ukagabira byose mana uri Rugaba yitwa Rugaba yego mana uri Rugaba indirimbo nziza cyane uyu mugabo afite indirimbo nziza abakunzi ba ZOOM TV mbyibonera n'amaso yanjye ndetse no kubyumva ndi no kubibona epimake indirimbo 32 zimaze kujya ahagaragara izo ndirimbo
uzitangaza gute uzigeza ku bakunzi bawe gute urumva indirimbo 32 ni nyinshi cyane njye sinari nabizi ubuntu bazaga ko ufite indirimbo nk'eshanu esheshatu ariko birantunguye izo ndirimbo zawe iyo umaze kwisohora uyibika hehe uyishyira hagana he wenda n'abadukurikiye bakumva uwo murya wa gitari w'iyo nanga yawe bakumva barabikunze indirimbo yawe wayisanga he indirimbo iyo isohotse ubundi aba byitwa ngo ibyo bita ngo gukora indirimbo promotion igihe yasohotse kugira ngo nyine ugeze ku bantu babashe kuyibona bazumve bagire bate ariko urumva uburyo abantu bumviramo indirimbo ni bwinshi nibyo ariko ubundi nuko ama réseaux sociaux yabaye menshi réseaux sociaux zabaye nyinshi kandi ubona ko arizo ziri ku fata imbaraga cyane muri iyi minsi ariko hambere aho ubundi indirimbo zakinwaga ku radio cyangwa se no ku mateleviziyo igihe hari video yabwo ariyo nzira cyane abantu bifashisha kenshi ariko nyine ugasanga indirimbo urajyanye kuri radio uvuganye abanyamakuru bakakubaza wenda bakabana gutumira no mu kiganiro se indirimbo gutya ukagira uburyo zisobanuraho bakavuga ati indirimbo turazakiriye nta kibazo icyo gihe nyine bisaba ngo banazicurange abantu bajye bazumva kuko burya abantu bamenya indirimbo kuko bayumvise kuko ntabwo abantu bose burya bazibagerezaho icyarimwe ariko niba radio iyo reka mfatiraho urugero niba radio icuranze bagashyamo indirimbo ya kanaka ibigeze kuri benshi bakayumva abanyamakuru bakavuga ati indirimbo ni ya kanaka yitwa gutya abantu bakayumva iyo nzira nyine ntabwo yampiriye kuko hari ubwo ujya gutyo ukajyana indirimbo kuri radio bakayakira bati turayakiriye ariko ukazategeza ko indirimbo ashobora kuba bayikina ugategereza ugaheba rimwe na rimwe hajya n'uwavuga ati urabona abantu bajya batelefona no ku maradiyo bakabasaba nk'indi umuntu akaba yakubwira ati ariko indirimbo zawe ko tunazisaba kuri radio gutya na gutya ntitwe twanazibona bakavuga ko ntazo bafite bimeze bit kandi uzi neza ko indirimbo bazijyanyeho kandi bakanazakira urumva ariko ari naho ugera noneho ngiwe amaradiyo nagiye ngeraho indirimbo wanayibahereza bakayanga batayumvise batagize bate niba sinzi icyo babagendeye ariko bakabwo bakakubwira bati gusa indirimbo twe nawe twakira indirimbo twebwe tugiye indirimbo runaka dukina binyuze mu buryo ubunubu bakakubwira ibi na biriya kuko utabashyiraho imbaraga ugahindukira ukitahira ariko ubwo buryo bwo hari wanagerageje kuzishyira kandi ku maradiyo menshi rimwe na rimwe cyo kuri bakanazicuranga nanjye ubwanjye rwose nkajya nzumva ubwo izo nzira zo ntabwo zagiye zituma wenda ibihangano byanjye bigira kure cyane hashoboka cyo kora Paulo mama ndi gukoresha uburyo abantu benshi bari kwifashisha muri iyi minsi kuri YouTube urabona abantu bari kugerageza kuhanyuza ibintu byinshi yaba ari indirimbo yaba ari ibiganiro byinshi muri iyi minsi abantu bari kunyuza kuri YouTube kandi ukabona ko ari ibintu bigira ku bantu benshi urabona ko iterambere rimwe ryagenda ryihuta kandi n'abantu bakagerageza kuryi conform aho ngo bajyane naryo ubwo rero nibwo buryo ndi gushaka gushyiramo imbaraga cyane ntanye nkajya nzishyiraho abazikeneye bakazibona bakazihasanga kandi ukabona ko ari uburyo bwakorohereza umuntu bitanabaye bya byo kuvuga ngo indirimbo yawe ntituyakira cyangwa se banakira bakagenda bakabika iyo ngiyo ikazarinda inaborerayo ntomenya irengero ryayo uretse ko atari n'ibyo gusa hari n'ibindi biganiro nteganya kuzajya nkora bifitiye akamaro societe muri rusange nkanyincara nkakora ikiganiro nkategura sije runaka nkayikoraho ikiganiro nkayishyiraho abantu bakabyumva bikabagirira akamaro kandi numva ari ibintu bizagira akamaro umuntu wari wese mu buryo ubwo ari bwo bwose bidatoranyije icyiciro runaka ubwo rero nimara kubona ubushobozi bigoye kubona kamera ntabwo ari ibintu byoroshye kuko ugomba gukora ikiganiro abantu ukagikora unagaragara bakabona ibyo uvuga bakabyumva neza banakubona nawe ubwo bushobozi nibwo wenda bukingoye kuko kamera irahenze ku bushobozi bwanjye gutamo nkubwira ngo nahita ngura kamera biragoye ariko wenda ça va venir bizaza gahoro
n'Imana izagenda imfasha. YouTube channel rero numva ariyo izamfasha kugera hirya no hino cyane naho ntarabasha kugeza imbaraga z'ijwi ryanjye, izamfasha kugira ngo rihagere binyuze muri iyo nzira kuri YouTube channel yitwa Ndayisaba Epimarket TV. Nongeyeho TV kubera ko ako kantu ko kuba nzajya nkora ibyo biganiro bifitiye abantu akamaro mu buzima busanzwe nzajya mbikora. Niyo mpamvu nongeyeho kantu kuvuga ngo Epimarket Ndayisaba Epimarket TV. Nuko nabigennye, nuko nabitekereje, ubwo n'Imana izakomeza kubidufashamo kugira ngo yego ni Ndayisaba Epimarket TV. Bakunzi ba ZOOM TV, ntabwo namwe muhejwe kuri iyo TV iri kuzamuka. Yavuze ko yajaje kandi koko namwe mukomeze mumushyigikiremo, kanda kuri subscribe ndetse mumuha n'inyunganizi, amakomanteri nawe aba yakeneye kugira ngo ibintu bikomeze bigende neza. Epimarket uyu munsi umaze gukora indirimbo. Iyo ndirimbo ubwo ntigezweho, reka tubivuga gutyo, yitwa nguki? Wayikoreye mu ihe studio, no kuva nyine ninde producer washyizemo akaboko ke kugira ngo izaze imeze neza? Hari producer ubundi wajya nkora yitwa Clever, ariko yaragiye muri South Africa, ubu ntabwo kiba mu Rwanda. Hari undi rero izo ngizo ebyiri ni urimo arazikora. Hari niyo yindi ya mvuye gukora ya video audio yawe niwe wayikoze, yitwa producer Simeon. Rero ubwo niwe turi gukorana muri iyi minsi. Izo ndirimbo ebyiri niho ziri, niyo yindi mvuye gukora video yayo niwe wayikoze. Iyo ndirimbo yitwa Niwe, ni indirimbo naririmbye mu bukwe nyiririmbira umugore wanjye. Abantu bagiye banayumvaho gake mu biganiro byagiye bitambuka no ku mantuza yo mu bukwe bagiye bayumva, ariko yitwa Niwe. Dore igihe nahereye shunaguzwa n'iyi si, ibyo nkoze byose nkagerageza bikanga, nkarambura amaso ngashishoza cyane, nkarora hirya nkarora no hino, nkarara nibaza se Mana ngire nte, imigambi yanjye iri gukomwa mu nkokora. Cyo gihe umunsi waba gutaragera aha, ngombe mu munyenga ngomamye urukundo. Uyu niwe mpano nagamiwe na rurema, uyu niwe gufa yo mu magufa yanjye, uyu niwe mahoro n'umutuzo wanjye, nyirigira yarampaye ngo mukunde, ahora ngukunda mukunde cyane, tunyurwe n'urukundo, Uwiteka ashimwe. Umuhanga cyane, washyizemo tw'urukundo, shyiramo na gospel yawe, mbese warabikora kuko burya Imana ikora byose. Imana yihuza umukwe n'umugeni bagahura bagakundana, niyibubakira urugo rugakomera, niyituma bakomeza guhirwa muri ubwo buzima. Ugomba kubishimira n'Imana rero burya yabikoze. Epimarket uyu munsi rero wirira kuri tele ushutinga, nubwo ari indirimbo ya 10 aho uri gushutinga, ariko njye numva abahanzi bavuga bati gushutinga buriya ntago ari ibintu byoroshye. Niwe niki kikugora iyo uri kuri tele uri gushutinga, cyane ko ufite n'ubumuga bwo kutabona, no ufite imbogamizi ntekereza ko zishobora kuba nyinshi kurenza? Bya byose ntawe bitagora, urumva ko nawe usanzwe ubizi ko bisanzwe bigora, ariko jewe ntabwo navuga ko hari akantu katuma birushaho kungora cyane, wenda bigende ko ntabona, wenda uretse wenda kuba yari indirimbo ndi gukora wenda ntazabasha nanjye bwanjye kuyireba, ariko nibura njye nyikora ndi kuvuga nti nubwo njye ntazayireba, kandi sinangombwa cyane yuko njye nyireba. Burya ikiri très essentiel nuko mba nyikoze kandi abantu bo bakazayireba, sibyo? Ariko gukora indirimbo byo biragora, yaba ari mu kurimbo bwabyo biragora, biravuna. Noneho kujya kuri tele ugiye gukora indirimbo
director wa ntuza akakubwira ati mera gutya winduka ukanabikora nkuko atabishaka akubwira ati subiramo hari aho bipfuye ugasanga ukurisubirishemo inshuro nyinshi akubwira ati iyo myenda genda uhindure wambare ukambara indi myenda akubwira ati kora ibi genda gutya yicara pfukama hagarikisha akaguru kamwe ibintu byinshi genda uhagare kuri kiriya giti uhagarikisha akaguru kamwe ugenda ibigenza gutya bitewe nuko nyine we baratekereje iyo shusho izaba imeze iyo video abantu bazayireba akavuga ati koko nibura irimo ibitekerezo birimo nibura ubuhanga ubwe nyine uko aba yarabitekereje bizatuma uyireba avuga ati hari uburyo nibura yubakitse hari uburyo iremetse ubwo ibyo gutegetse kandi ugomba kubikora yari umuntu usanzwe wizeye mukorana kuko kandi ibyo mukorana kuko wamaze kumugirira ikizere ariko mu by'ukuri ntabwo biba byoroshye nyine biravuna bifata umwanya muremure birananiza ibintu nk'ibyo ariko uko ubikora bikunze kandi uvuga uti imbaraga nashyizemo mpanga indirimbo zigomba kugira umusaruro zitanga ukanabivunikira koko kugira ngo izo mbaraga zawe watakaje iyo mvune yawe igere kuri apoje yayo. Epimake urumva hari tuntu twinshi ugenda ugongana natwo tukakugora kuri tele mwagiye gushutinga cyangwa mwagiye gufata amashusho y'indirimbo ese nta gihe kijya kigera ukumva noneho bigize umujinya ukavuga ati ibintu wabireka bitewe n'itwo twose ugenda uhura natwo kuri tele? Wa muntu rero ubuzima tubamo burya buragoye kandi busaba kwihangana uramutse wivovose ibyo byose iyo inakubitiyeho yuko umuntu aba atanabona hari imbogamizi mu buzima busanzwe zishobora kuba zazamo kandi bitari ugushidikanya ariko ku muntu uhora amaze kumva urugendo rw'ubuzima uko rumeze burya ntabwo najya guta umwanya wo kujya kwivovota ngo njye vuba nti kuki bimeze uku kuki byagenze uku ushobora no kugenda kagonga n'igiti nabyo byanashoboka sibyo ariko nzaje kwivovota ngo ngusungo kuki oya ni kumeze nyine ibyo nibyo biryo byawe bimenyere ntubona nyine nose kutabona ubigenza ute retse nyine ntibijya binabaho kubera ko bajya baciye umugani mu Kinyarwanda ngo Imana itera amapfitera naho bahahira burya Imana yaratanze ubwenge kandi kabuduha cyane igatuma tumenya ko tugenda no mu nzira nubwo niyo accident ishobora kuba yabamo ariko ko nakora accident n'undi wese ashobora kuba yayikora rero niba hanabaye n'akabazo runaka katewe nuko wenda ntabona icyo gihe ngomba kwihangana kuko ubuzima niko bumeze kandi nkagerageza kubirenga kugira ngo bitambere inkomyi yo gutera imbere wongeraho nifuza kugera. Epimake umuziki ukoze imyaka myinshi urumva utangiye ukiri umwana na n'ubu uracyawurimo kandi nta na gahunda yo kubureka ufite yego umuziki ubundi urimo nka business cyangwa urimo byo gukorera Imana cyangwa byo kwishimisha gusa no gushimisha abakuri impande? Ntakubeshye tujye tuvugisha ukuri ntabwo nyine nakubeshya burya umuziki nkukora nk'ibintu binshimishije sase kuba nkukora nk'ikintu kinshimishije icyo ni sawa kandi na byiza ariko kugira ngo ukore ugire ku rwego rwo kunshimisha ugire no ku rwego rw'uko ushimisha abandi nuko ari imbaraga burya mba natakaje imbaraga z'amafaranga kandi amafaranga kuyabona urabizi biragora biravuna rero mba nshaka yuko hazamo n'akandi kantu ko kuba hazamo n'akantu ka business umuziki niba ngukora mushoramo amafaranga ariko nanjye ukagira icyo ingarurira gituma nushaho gukora ibirenze ibyo nakoze ubushize hanyuma byagenze gutyo rero abaje muri umva kandi akantu ka business ko umazemo igihe rero kandi ukaba ufite na target yuko wabyaza umusaruro nawe wagira icyo ukwinjiriza icyo kintu cyari cyatangira kubaho koko hari akantu katuritse mu muziki kari katangira kwinjirira? Mu minsi yashize nigeze kubaho ntafite akazi ariko nabonaga hari uburyo byamfashaga kubaho nabonaga byamfashaga kubaho gakeya nibura nka survivinga mu buzima nyine nkabona ari uburyo birimo biransutenamo gake kuko niba gutumye gukora igitaramo ahantu abantu runaka bakaguhamagara bakakugenera agasheke runaka gatoya kagufasha gusunika iminsi nibura uvuga uti basi nibi bivuye mu byo yanabize reka mbivuge gutyo nibura ukabona ko hari akantu kinjiyemo kandi ukabona hari umumaro kagize
kuko urumva wicaye nanone hamwe iyo sheke ntabwo baza ngo bagushyire mu ntoki. Turacyari mu muziki, iterambere ry'umuziki by'umwihariko wa gospel mu mboni z'umutima wawe, reka mbivuge gutyo, ubona gute cyangwa wowe nihe commentaire washyira ku iterambere ry'umuziki wa gikirisi cyangwa wa gospel mu Rwanda? Umuziki wacu rero ni na mwiza, njye nakubeshye ku bwanjye n'abandi bantu benshi dukunda ibintu bijya kumera kimwe, cyangwa se n'abantu bazi kwandaniza umuziki wa gospel ni umuziki uryoha cyane, yaba ari mu miririmbirwe uraryoha, yaba ari mu kuwucuranga biba biryoshye, sibyo? Ariko banza bigendana hari n'ibyo abantu nyine by'isosiyete ikunda, ugasanga wenda abantu rwose imiziki barayikunda, ariko nyine ntibumve yuko hari n'uburyo wenda byagira ku rwego rwo kuba umuntu niba asohoye amafaranga agakora indirimbo akayitakaza ibihumbi 100 bye, hari uko bishobora kugaruka kandi akanungukirwa. Rero hano mu Rwanda iwacu ntabwo umuziki wo guhimbaza Imana uragira ku rwego rwo kuba nyine hari icyo wafasha nyirawo mu mibereho isanzwe, biracyari hasi. Kandi ariko wareba ugasanga abakristo ni benshi, abajya mu nsengero gusenga ni benshi, binavuze ko baba ari abakristo nyine bagombye kuba biyumva muri uwo muziki cyane, akaba nawo bawusapotinga ukagira imbaraga cyane, ariko none ukibaza impamvu ukomeza kudindira ukarushwa imbaraga n'uyu muziki wundi usanzwe, kandi ari uyu wacu dukora ari ufite abayoboke benshi. Nanjye ni ikibazo njya nibaza, ariko uracyari hasi kandi turacyakeneye gukomeza gushyira imbaraga uko dushoboye, ariko n'ubundi tuzishyiramo, ariko hari henshi bigipfira, dukeneye gukomeza kubona aho bipfira. Nyine ni muri uko gutuma habaho uburyo bwo kuwamamaza cyane n'abantu ngo bawishimire, kandi niba umuntu hari uburyo ateguyemo ibitaramo numva ndetse n'amadeba menshi akunze gukorwa kenshi ku maradiyo, ariko bakavuga ngo ubutumwa bwiza ngo ntibugira gute, ngo ntibugurwa, ese za Bibiliya ko abantu bazigura, za Bibiliya ko abantu bazigura, ibitabo bindi bivuga bijyanye n'imyizerere ya gikristo abantu bakabigura. Nibi ngibi dukora ko umuntu aba yafashe amafaranga agira ngo akore ubwo butumwa bushyire mu gihangano cy'indirimbo bugere hirya no hino, kuki bwo abantu bumva ko batatera inkunga umuntu avuga ati ikihangano kugira ngo kigere hirya nanjye hakenewe uruhare rwanjye ni ya mafaranga nanjye nibuterimo inkunga uyu muhanzi kugira ngo ubutumwa bwe koko bugire handi nawe ubwa wifuza ko bwagira bukarenga kuri wowe bukajya no kuri mugenzi wawe bukajya no hakurya. Gataha niko ibisubizo birushaho kuboneka, niboneye umwari unkwiriye, umutoni araruta bose, njyewe ndamureba nkanezerwa, mama we genda bivuze nukuri mama azira ikinego, yereka mvuze inanga manika ijwi ryanjye, niboneye inyamibwa nziza yankubise ikibatsi kimwe cy'urukundo, ayi umva ndanyuzwe, fata unkomeze ukurikire mwari mwiza, nyurwa no gutura mu bwami bw'urukundo rwawe, uzira ikinego umubiri wariboye we, nta ntuzabonwa mu misozi uretse ko gusa ngako munini, nta ntuzabonwa mu misozi uretse ko gusanga ko munini. Tutarasoza turirimbira kandi karirimbo kamwe kawe, hanyuma igitero kimwe na Lofle, then nkubwire uburyo turi busoze ikiganiro cyacu. Hari akari munyangira kubukwe
ndirimbira icyo nacyo reka nyikubazaho gato kandi koko nibutsa ko ugiririmba n'indirimbo z'abageni ushobora kuririmbira abageni icyo nacyo kitubwireho ese ugira indirimbo nyinshi ushobora kuririmbira abageni abantu bashaka kugutumira muri icyo kiraka bakaguha amafaranga nawe ukimerera neza icyo nacyo kitubwireho mu magambo make dore akanya dufite ni gato cyane nibyo bimeze icyo nicyo indirimbo nazifite z'ubukwe kandi koko nyinshi ndetse n'ababashije kubimenya bo barampamagara nkajya kubaririmbira mu bukwe bakampereza amafaranga nkayabaca atari na menshi ariko cyane akantelefona tugahana gahunda igihe cyagera nkajya kumurimbira umukobwa w'abandi akagenda ameze neza yamamaye afite ishema n'isheja agataha iwe mu munezero uzira amahane turimbo tw'ubukwe ndadufite kandi twinshi ndetse tunaryoheye amatwi kitwa tuzagusura mwari mwiza saroki wacu we turagutanze usanze wakunze we barumuna bawe basaza bawe amarira ni menshi ugiye tukigukunze uduteye irungu mu rugo rw'iwacu we kuziba icyo cyuho birakomeye bagiraga urugwiro ndetse n'umurava abashyitsi baza bakanezerwa bituma uwagukunze afata umugambi kubana nawe akaramata amahitamo yaje inyamibwa y'iwacu we wemeye gusiga ngaho genda mugira amahoro abagukunda tuzagusura ibintu n'uburyohe hano kwa Epimake burya hari impano ziri hano hanze abantu benshi tutaba tunazi kandi koko ari impano zo ku rwego rwo hejuru ari impano zihanitse uyu mugabo nawe afite impano bitari byo gushidikanywaho gusa nk'umuhanzi urumva ngiye ntanga ubutumwa mu ndirimbo zinyuze binyuje mu ndirimbo zo guhimbaza Imana kandi ndabikora kandi nzakomeza no kubikora uretse ko n'inzira wa mugani wawe yatuno turimbo tw'ubukwe nayo ni indi nzira nziza kandi ubukwe burya ni ikintu gikomeye cyane Imana yahaye umugisha niyo mpamvu ari ikintu abantu bakwiye kwitaho cyane burya umuntu burya unishingiye adakoze ubukwe ngo abantu bamuririmbire abantu b'Imana babiherewe ububasha bamuhesha umugisha ku Mana ibintu hanyuma gahunda ye bayereke n'Imana yiha umugisha burya bahombye nawe utarakanda subscribe kanda ko kamenyetso k'umutuku kanditseho subscribe kugira ngo uzajye ubona n'izindi video zitandukanye utasanga ahandi turabakunda